ushobora kuzinywesha icyayi, ushobora kuzirisha ibishyimbo, capati z'amazi. Twebwe nk'aba isilamu dukunda kuzakiriza abashyitsi, urumva mba nkeneye kuba nzi gukora utuntu nk'utu nyine twa vuba vuba kugira ngo niba mbonye umushyitsi utunguranye mpite ngira uko mbigenza. So reba iyi ngiyi rwose yabayeyo, kuko ikikwereka ko yabayeyo ni iki ngiki. Urabona uruhande rw'aha ngaha ukuntu rumeze, wayizinga like that, ukongera ukayigira gutya. Capati iki ni ikikwereka ko imeze neza kandi yahiye. Rwanda umunsi mwiza wo kwibohora inshuro ya 30. In simple ways, reka dutangire tubanze ducometse ipano yacu, nicyo gikurikiyeho. So ipano yacu urabona noneho ni nshyashya, ni ukuri nawe mbwire nibiza kongera kwanga araba ari ubuhanga bwanjye bukeya mu bijyanye no guteka. Ngiye gukoresha umuriro muke kugira ngo ndebe ukuntu biri buze kugenda, uko biri buze gukunda vuba, bitari buze kugorana. Mana mfasha, Mana mfasha, mfasha Nyagasani, Mana ndakwinginze mfasha, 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 ntinze guseba. Ko tuvuta ndibuze gukoresha, ariko Mana sinzi pe, Mana mfashe pe. Izi capati ubu ngubu nihengetse mu rugo njyenyine ku munsi wo kwibohora, ndimo ndibohora nteko uducapati. Shaka kwemeza we muki wanjye arebe ko nsigaye nduraganje, ariko nibikunda ndazirya mwana, nari nzikumbuye. Ariko nkibaza capati koko ko ntazi kuziteka, kuzikaraga kari ibibazo. Umva narazikaraze zikenya ziza zihengamye, zikaza zimeze gute nabana mbese. So reka nze turebe ko byibura imwe iri buze kuvamo. Nari nyibabwira ibyo abantu bambwiye, ngaho nambwira ntiri no kunyeganyega, domure ukuntu imeze. Baturusi igiye kubayo, Mana mfasha. Abantu nyine bambwiye ngo nakoraga amakuru neza, ngo ntabwo nkakora. Mwana niba ntarakundaga amakuru yanjye nkaba nakiyakora, basi ntabwo mwareba ibyo nsigaye nkora nibi. Nsigaye ndi umushefutene. Ega ko mama umushefutene
ugenda wegura niko bambwiye, ndabona akantu ko kwegura. Nyamara ibintu biri buvemo ko gacitse se, mana mfasha, cyangwa nuko ndimo ndeguza akantu katariko. Binajyango ibintu byatangiye kuba byo, nyamara capati ziri bwiza. Umva, wabonye nuko itari yagira kandeka ibanza ishyi. Nuko nafite ka kanuzi, ntabwo mfite, kumva ndakoresha ako mfite to. Hari ukuntu banyeretse ukoresha isahani. Kanze nyizane mano yanjye we, kanze nzane isahani. Ndayikoresha gute? Bisa ndayikoresha nte? Mumbwire bavandimwe, mumbwire ko ibintu mbona nabihinduye agatogo. Nyamara ibintu bishobora kuza kuvamo, kantangire nirye iyo neguye ubundi bikegurika. Ndavuga ni ibintu bitangiye kuba byo, noneho ibaze ko itangiye no guhumura we. Nyamaze capati yabaye yigusha hakiya mungu. Noneho barankizwa n'iki sasa? Ka hano hejuru kireho tuvuta n'imihindura tuze guhita tujyamo, ahandi napfuye gushyiraho nibagiwe. Uri kumva ibintu nakoze? Utuntu nakoze ntabwo tubaho. Ariko ikibazo nagize ni ukuri, ino capati nashyizeho ni kinini cyane, ni kinini pe, nta n'umuntu wakirya ngo akimare, ahubwo agakininde uri bukirye. Ubungubu ikininde uri bukirye mama. Utuvuta duke tuba tubaye, si ngombwa amavuta menshi. Kubereka none se capati baduhembera iki? Siko ntabwo uzongera kumenda wa uzi yuko iyi capati nkoze imwe yagombaga kuvamo capati nka 20. Yesu koko ninde uri buyirye? Irakabije. Nanagabanyije umuriro, kankongera iki kintu ni kinini cyane ntabwo cyashya. Dati ikindi kibazo nahuye nacyo murumva arata, ikindi kibazo nahuye nacyo, iyi ntoza, iyi farini yari imaze iminsi myinshi, narayibagiwe, nayikozemo amandazi sinayimara ndayisigaza. So rero urumva yuko yari yaratangiye kuzamo utuntu dufatanya, ariko ntabwo yabaye expired, nuko nari narayibagiwe ibitse ahantu igakonja, ikazamo utwo tuntu. Uwakibona yagira ngo ni umureti. Dore ngiyi capati ukuntu imeze. Sinzi ukuntu biri buze kumera n'ishya n'ibira biryoshye, ariko ukuntu nyibona ishobora kuza kuba iryoshye pe. Ino capati iraba iryoshye cyane kuko yatangiye guhumura. Uri kubyumva? Ndimo ndabyumva kubera igitunguru nashyizemo ntirampumurira neza. Ahangaha rero maze guhindura uruhande rumwe, reba hano ukuntu yabaye capati. Capati ni ukuri uvugisha ukuri, si nk'izo abandi bantu bakora babizi, si iyi. Ni abantu mwe mwagiye
mwagiye mwemera ko tuzi guteka. Iyi ngiyi ariko ni kinini pe, ni kinini mu buryo bukabije, kirakabije cyane kandi agacapati kaba koroshye ubundi. Ukajya ukandaho gutya nk'uko ubona ndi kubigenza. Iyo urimo uragira gutya aba ari ukugira ngo nyine amavuta yinjiremo inashye neza bigeremo imbere, atari kwa kundi urya igicapati ugasanga mo imbere ntabwo cyahiye. Ibi ngibi bituma mo imbere gishya neza. Turaza kureba iby'izi capati zanjye. Iya mbere tayari finally ibaye capati. Wabonye si de capati nuko nafite akantu ko kuyaruza, ntabwo mfite ka kantu k'agasirimba abandi ariko kagabanya umuriro ubwo yatangiye gushya, ahubwo bigatuma ishirira. Sibyo rata? Yashiriye mana we. Ariko nubwo yashiriye reka mbe nzimije iriya nikureho narure. Sasa reka dukore indi capati ya kabiri turebe ko iri buvemo, ariko iyo rwose ishobora kuza kuba ari iraba capati. Aka kantu gashobora kuza kuba ariko kari bube capati. Nabibonye because iriya nari nayifatishije cyane, iriya yari ifashe bya hatari. Ariko do ibintu byabaye. Ni kabisa do, ubundi nari mbizi gutya. Yagifashe ahantu hashyushye ntangiye gushya. Hano yanjye nayo igenda uyishyira hose ukegura. Sha wa muntu umwe yarambwije ukuri pe, ko mbona aribyo, ko mbona ikibazo cyabaye ipanu. Noneho uyu munsi ikibazo kigiye kuba iki sasa? Ikibazo kigiye kuba iki? Ikibazo kigiye kuba iki? Abanyarwanda twaribohoye. Rwanda ruragenda ijana. Capati z'amazi. Nanjye ndiciye amazi. Izi nizo ndaza kujya nikorera. Reba yandi nahishije. Ndashaka kuyirya nkareba ukuntu nkumva nyine ukuntu imeze. Nigeze kubigisha ukuntu bakora capati, ariko iyi mo imbere nyine ifite akantu k'umubiri ubyibushye cyane, ishobora kuza kuba itaryoshye. Ikibazo kibaye cyakindi cy'ifarine ifite ikibazo. Harimo ikintu cy'ikintu. Araryoshye pe. Ino capati iraryoshye. Akabanya agacapati. Kano agacapati kweli. Kano kameze neza. Capati z'amazi.
So bye bye, mwakoze cyane, ngira ngo murabibona ko byoroshye, ni ibintu biri simple cyane, ni ibintu nawe wakora wihuta cyane uramutse ukunda capati. Ngubu uburyo bwiza bwa capati ziryoshye kandi zoroshye kuzikora. Nanjye ibaza ibintu nshoboye, njye muntu w'umuswa mu bijyanye no guteka, ariko capati y'amazi rwose ntabwo nanjye nta cyizere mfite ko nza kuyishobora, nari nzi ko iri bunanire, ariko ku bw'amahirwe ndayikoze. Thank you God, thank you God. Nari nzi ko ndi busebe bakavuga ngo ibyo wigize ngo ntunze guteka n'ubundi ubeshya, ariko ndabishoboye. Nibikunda ndi bubereke ndimo kuzenjoyinga, ndi kuzirya. Ushobora kuzinywesha icyayi, ushobora kuzirisha ibishyimbo, capati z'amazi. Twebwe nk'aba isilamu dukunda kuzakiriza abashyitsi, urumva mba nkeneye kuba nzi gukora utuntu nk'utu nyine twa vuba vuba, kugira ngo niba mbonye umushyitsi utunguranye mpite ngira uko mbigenza. So reba iyi ngiyi rwose yabayeyo, kuko ikikwereka ko yabayeyo ni iki ngiki. Urabona uruhande rw'aha ngaha ukuntu rumeze, wayizinga like that, ukongera ukayigira gutya. Capati iki ni ikikwereka ko imeze neza kandi yahiye. So bye, umunsi mwiza. Mwibagiwe gukora subscribe kuri YouTube channel yacu Blando TV Show, mukomeze muduteze imbere twuzuze 10,000, turaburaho abantu bake cyane. Bye.